Amuza, amuza, amuza TV Show. Meze bite mwana? Tukuguye gituma, ariko wihangane. Ariko ntabwo mbikumva. Ni kuki munzindukira mufite amakameramani vipi zanyu? Mana yise, ndo n'amazi arashize. Ibintu ugiye ntubike kuri YouTube. Ariko amuza, umuntu w'umusitari nkawe ni gute ubaho nta mukozi ufite? Abakozi b'iyi minsi ibisazi. Ukitekera, ukagira, wasanga unifurira, ukikoropera. Guza amazi shamba bari. Gusa watetse imvange nziza, ariko iyi mvange nta nyama zirimo. Pfundura, pfundura, twereke zirimo abafana. Amazi zo mu nda ngenda ngizi zirimo zo mu nda, amazi ntabwo izi ngizi ziri kuzuba. Uyu munsi nta shoot ufite se noneho? Shoot se? Oya, shoot iri kuwa kabiri w'ikindi. Iyi safuriya yose urayimaramo? Bafite abashyitsi. Amo iyi safuriya yose y'ibiryo urayimara? Oya, afite abashyitsi, hari collabo ufite muri iyi minsi. Yego. Hari ikigoma agiye kugwamo, urumva, cy'umujeturo wanjye tu, ntabwo namuvuga izina arabizi, ariko muri iyi minsi tugiye kuba umuzigo nyine tu. Ariko Imana ishimwe ubwo noneho tutongeye gusanga utetse ubugari. Ubugari? Buriya ntabwo nzi guteka ubugari. Biriya byarambabaje man, byarambabaje cyane, byarambabaje. Ariko muri iyi minsi ndi kugenda niha amahugurwa gake gake, guteka ubugari mugiye kubakubita barenga. Yego, ariko amuza, twamenye amuza, abantu bose birirwa bavuga ngo amuza TV Show ni iki. Ubundi amuza, nk'ubu ko tukugoye gituma, ubundi amuza ni mu ntoki? Amuzanye ni wa muhungu. Ubundi buriya nitwa, amazina yanjye y'ababyeyi ni Nzeyimana Andre. Yego. Ngiye kubikubwira byose bitewe Oya, hatazagira n'uyobya amafaranga akavuga ati ko amuza ntamu izina amuza ntamubonye. Niwe ngiye guhera. Ni kuri Andre mbese? Ni Nzeyimana Andre. Nzeyimana. Mu diaspora iri hanze cyangwa umunyarwandakazi ukunda umuhungu wanyu Amuza TV Show. Ariko amazina ni Nzeyimana Andre, na nyine ndisubiremo. Yego. Amuza ni izina rya sogokuru ubyara papa. Ukanda akanyenyeri amenye ko Nzeyimana Andre. ari kwa Nzeyimana. Nyiri izina Muza ni izina nyine rya sogokuru ubyara papa. Kuri iwacu ni i Nyanza tu. Nyanza urahazi se? Ku Bigega ndahazi. Hari ahandi kwa Haji munsi ubyo. Yego. Hari andani nyine. Hari andani bari niwo mvuka. Ariko bitewe n'akazi yari afite twagiye Bugesera, niyo twibera. Ariko uriya Muza ni irya sogokuru ubyara papa, yaritaye ntawe ukiriho, ariko tu ndabwubakiye kandi ndi uw'agaciro. Ariko n'idini burya buriya nari umudivantiste, nkiga segonderi, primaire na segonderi ndi umudivantiste. Ariko sogokuru buriya ko tuyamjyanaga ndagiye gusari ibiki nyine, nanjye numva idini rya Islam rikunze cyane. Ariko ngeza amatsiko, amadini yose uvuze, yaba abadive mbere Abasilamu. mukivuka mukajya mu basilamu, bose nta n'umwe unywa inzoga. Yewe. Amuza, ko nakubonanye ibicupa birebire cyane mu minsi yashize. Mu minsi yashize ndabyibuka ubwo wari uri kumwe Oya, reka nzababwire. n'undi musitari bita Amatsiko, mwari mufite ibicupa birebire kandi nawe nabona gusoma. Amatsiko mu matsiko yose ariyo yinywaga wenyine. Wabonye Eh. usoma hose? Ndasubira muri videwo neza. Ntabwo ari sawa ariko. Ntacyo, ngo komeza. Nyine nkomeze nyine, uko byagenze ni uko. Yego. Njye iyo amadini niyo madini nemera. Nyine Islam na Adventiste. N'umugore ntazashaka yaba ari umusilamu cyangwa ari umudivantiste. Kandi izina Muza nyine ariko ni rya sogokuru, ngiye bisubiremo. Ayo ku irangamuntu ni Nzeyimana Andre. Yego. Umwana wa Noseni. Yego, umwana wa Innocent. Mama bakamwita Mukarusine. Uriya Mukarusine. Meri wanjye mwita Mukarusine. Ariko nk'abandi ba YouTuber bose benshi Ntabwo tujya tubona abandi ba YouTubers Bita bose amazina asa menshi Oya. cyane. Bajya mu cyaro aho bakomoka, ugasanga bavanyeho amavidewo, bagize gute. Ese yaje ngenzi amanuka mu cyaro ndani. Mu Yego. cyaro ndani wahazi. Ndani handi mu nda yawo mu cyaro cya Teguza ndani. abasore baho n'inkumi zaho, babwira ati Amuza TV Show nzamanuka tuze dutwike. Cameraman, ariko rero uramemukiye. Yego. Njye abantu bose twakuranye mu bwana, Yego. abakobwa nateretse, abo narunguye bose barabyaye, Yego. barashatse. Kandi njyewe ndumva ni kwa kundi ndimenya nkimenya. Ariko n'urungano reka, kuba umuntu yabyaye ntabwo bimuvana mu rungano. Kwishakira n'umugore man. Yego. Ndakuze, ndeze, ndagira ati rero ntabwo ndi umwana, ndakuze man, ndeze. Ahubwo wa diaspora ndi ku isoko. Ajya nakwibona mu diaspora mfite umuzungu yanyandikiye umuntu ntuzakutse amenyo abiri yo hejuru. Yego. Kumusoma nyine nzabyirinda ku manywa, reka reka. Eh. Nzamusoma nijoro n'amatara najimije. Ni umuzungu afite imyaka 69, ariko nzamufata. Sinzimuye. Ese usanga urazimuye? Ariko reka nongere nkubaze ikindi kibazo. Usanga abasitari bose nyine baragafashe i Kigali, ariko ugasanga iwabo mu cyaro nta n'inkoko wahagira. Niyo atashye arara muri lodge kuko cyangwa se akajya gucumbika ahandi, ugasanga ntaho agira yanarara. Ubwo ntiwasanga nawe uri muri abo basitari? Ni nk'inama turi kugira abandi basitari, abasitari bose. Abasitari Tubwire. Yewe, barahari benshi cyane nkunda nanubaha, kandi n'ubu kuko njyewe ntaho ndagira, ndacyari wa wundi Yego. muzi nyine, sibyo? Njyewe ntaho ndagira. Ndacyishakisha abadiaspora, abanyarwanda, abanyarwandakazi bari burasirazuba, bari mu majyepfo, burengerazuba, bose ndabashuje. Kandi mukomeze munkurikire, mufollowinge, subscribe nyinshi cyane na comment. Njyewe abantu ngiye kubaha imizigo myiza, ndabakunda cyane, urumva. Sinzi ikintu navuga. Ubu mukoze mu ndimi ngera niyemera nikize mfite iki ko ndi imbobo? Muramenye cyane, mumbabarire. Ariko nanone tugaruke ku kindi kibazo. Ntabwo waba uri imbobo ngo uteke icyakora kimeze kuriya. Mvange. Ese Ibi ni ibiki? ko abandi barya imisiki? Ibi ni ibiki? Abandi barya inyama Aho bikoko. ndebera nawe. Renze bwire. Nyuzamo ikimamyo Gasuku, babanze oya, babirebe. Oya, Gasuku, kuri nze ubwire mu bantu bose Gasuku barenze sawa, imvange abanyamakuru yakure. b'abanyamakuru bose nkunda. Uriya Gasuku ndamwemera Oya, mwana. na Gasuku y'imvange nta hantu yayikura Ndamwemera pe. keretse nyine yabonye Ndamwemera. yahoze ari umudiaspora, keretse n'ubu nawe abonye none inkunga y'umudiaspora. Niwe umudiaspora utuye i Nyamirambo. Nyamirambo ni ako do aba yokeje. Ntacyo, ariko ntagire ngo ni beef, atazakubaza ngo mu cameraman yarinde. Gasu, ndagukunda pe, ariko nawe urambwo ukunda igihe uvuga amagambo man. Gasuku, umva urambabaje pe, ni ukuri kw'Imana. Ari nka Sagi turi kuvuga muri iyi minsi, Sagi Turuba, turi kumuvugira iki? Turi kumuvugira iki? Nimba yakoze amakosa, dufite leta y'ubumwe izamukurikirana. Umuvugaho iki, Gasu? Nta kindi, ariko njyewe ni nigga yanjye, simuvuze nabi pe. Reka ndarengana. Ubwo kanda akanyenyeri babaruka. Mubwire za nimero, mubwire za nimero. 0784765120, 0784765120, ba diaspora. Amazina ni yayandi. Nzeyimana Andre, wa muhungu wanyu mukunda. Yego. Ariko Ruki aho ari hose ndamwemeraga. Kirabiranya. Uriya se ntawaye. Porofeseri, Uriya se- animateri, ari doyen. hejuru, amazina yose. Sheriff w'umujyi ubundi. Arayoboye yose, hari umuntu utembera muri Amerika akajya Ubundi abakiriya ibyo byose Afurika. ahita arenzaho ijambo akavuga ati: "Ndi byose." Ibi byose. Yego. Ashaka kamera nzobwira. Yego. Reka nikore ibyo nikorera. Ndacyakubaza ikibazo kimwe kindi kigiye gukurikira. Kihese ko Kandi ntabwo nkwa ku myaka ukinsubize. yanjye, sinkwa pe, ntabwo nkwa, si ukubera nese nkwa wabikoreye, wabiruhiye. Iki gikamera cyawe wakunkobokanya ukaza uki Amuza wikoropera. Bana, ntabwo Amuza wiyogereza ibyombo. Nsubira kureba. Amuza wifurira. Isyanura. Amuza wisasira. Ishyano. Ntuzubira kureba. Ubundi Amuza azashaka umugore ryari? Ariko ibyo ntabwo bikureba, njye ndacyari ku isoko. Yego. Ndacyari, umva, bashakisha ni Still searching. Nuko natarahinda, ntabwo ndahitamo. Ariko barahari, abana barasaze. Barahari. Kandi kubera Imana ndabizi ko izabishobora. None ubwirwa n'iki niba barasaze nta Kandi kintu? njye mbizi. Reba ama SMS muri telefone. SMS, hari igihe wenda bakeneye kumwohereza n'igihumbi cyangwa bibiri, yego. Ntabwo namubyaye reka. Oya, ejo kuko hari njyewe noneho reka nkubwire amakuru aya za ndani. Umukobwa twahuye arangije arambwira ati: "Ngiye kwirata kuri Amuza, Amuza akunda abakobwa, ndebe ko yanyereza n'igihumbi, urumva nirire, ubundi njyewe iby'urukundo nawe wapi." Wowe urabivugaho iki? Ariko zo mukobwa wasariga kuba bita Clarisse, ubwo ni ka gashyano bita Clarisse karari amabyi. Ntacyo, ni Clarisse. Clarisse muziranye gute? Arakubeshya. Twariganye primaire. Mwariganye primaire? Naramubomoraga kera. Yego, Ariko ukiga primaire? Naramurekuye. Mu wa kabiri. Ariko twari turi n'abana, nari nzi iki se kari ukujya hejuru ukagira gutya gusa. Ubu se bwo byarahindutse? Imana yakijije, nakira Imana agakiza. Bo ntacyo basi. Kubona n'umugore wanjye Nubwo twari rwose. twakuguye gitumo, pfa gusezera abakunzi ba Amuza TV Show. Abakunzi bawe, abakunzi se n'ubundi ko mubizi ko n'ubundi ko munkundaga mwa mwankunda, ndabizi. Abanyarwanda n'ubundi ni abanyarwanda. Bagufata uko Ubundi bakubonye. Umunyarwanda ni abanyarwanda, ndaza gushimira leta y'ubumwe. Leta nziza. Dufite leta nziza. Cyane. Sindi guteka. Hari urusasu ruri kuwucaho? Ntarwo. Sindi kwitumana nkanyara? Hari umuntu urandasa ndi kunyara? Gusa ikintu niyo mpamvu Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, nanasingira umukuru wacu. Umukuru w'igihugu cyacu. Umukuru w'igihugu cyacu. His Excellency. Muzehe wacu. Excellence dukunda cyane. Cyane cyane, n'umuryango we wose aho uri hose, famille ye kwanza n'abamukomokaho bose. Ise nyiragihugu cyanjye. Uriya musaza ndamwemera, ahubwo keretse bagabanyije imyaka afite, niba afite 65 akagira 30. Dusoza muteruye salute, nubwo ari iya gisivile atari iya Njye ntabwo gisirikare. Urabanza ukabana ma urabanza ukabana fresh. Ukanakariga fresh, kisuganya fresh. Ushaka no gusukanza ugasura, sibyo se? Ntabwo mbita cyane ko ndwaye inzoka, urabizi. Oya, uri umusivile n'ubundi turakuzi. Ariko urabanza ukisuganya fresh, ukabana. Yego. Wabibonye kugira utajigajiga? Wabibonye? Inkotanyi cyane. Inkotanyi dukunda cyane, zaraniye amahoro, ndagukunda cyane.